Ndabona amasaha yubahirije. Ngwino tujye n'ahandi, man. Uri kumva? No, man. Ndenzo n'isaha n'imwe. Cyakoze nyine waba wa mbere mu kujya guterera. Mwenyewe. Nari. Ndarenze kabisa. Nose, man, tujya gutembera izina cyangwa Nyabugogo? Oya, ni hariya hirya gatoya buri. Nta kibazo, ni Ngenda hariyo n'icyaha. Nta kibazo. Cyana gifite amanya ariko. Salama, salama. Salama wanjye. Bimeze bite? Ni samani. Ubu se umuntu muragera mu muhanda kuko n'agapfukamunwa mwambaye? Ntarajya, man. Nari se ngo bimeze bite? Ubu se mugiye ko harayigize ko ari umuyobozi? Nose abayobozi, mwana. Hari umuyobozi Benshi? pe. Benshi. Mana yanjye. Urumva? Kandi mana yanjye, N'abadaso n'abanyerondo. Kugira nako nanaza. Nta nako wambaye ahubwo. Ubu se murabigenza ute? Mwakaguze se? Agapfukamunwa ni 500. Nta n'icumi mfite. Aka kanjye kagura 300. 300. Turasa mwayabuze. Ese ko gapfukamunwa kawe aho kugira ngo nkambaye bamfungira mu maso? Usibye no kutubashima mu waradoda, wasanga akadodoye n'ubuntu. Ubundi se mwe gukira atabagadodeye ko icyo mfa nuko mwambara ntibagire Nta icyo kibazo. batwara. Icyo natari Ni akazi igisutiye. kanyu. Reka Icyo ngicyo mbibone, ni reka igisutiye. mbibone. Sawa, nta kibazo. Nanjye nigende kumva. Iyi ni metero nitwaza kugira ngo Twashyizemo metero. Tugomba gushyiramo metero n'abantu bose duhura batambaye agapfukamunwa Ntabwo baducika. Tukabaruza Afurika bakajya kuba muri sitade. Barajyayo. Tukazamura neza ahubwo nkanjye. Nkambara uko bikwiye. Barasa abantu batambaye agapfukamunwa buriya bagiye hehe? Ni uko baraza muri sitade barimo mwanya w'umuyobozi w'umudugudu. Muve hano, muve hano, muhagarare, muve hano, muve hano, mujye vuba. Sigamo metero, sigamo metero buri wese tumuhe. Twayishyizemo rwose, bayobozi, twayishyizemo. Agapfukamunwa kare. Agapfuka. Ntako dufite. Iyo ugenda muri iki gihugu nta gapfukamunwa wambaye. Ubundi se wari umuyobozi cyangwa uri umugwanasi? Kureba icya mbere ni uko utari muri iki gihugu. Mushinzwe iki? Icyo dushinzwe twe Nyine kajya mutambaye n'imyenda y'irondo ntabwo wemerewe no kunyishyuza hasi. Wayatuza muvandika maze nibarize uri umuyobozi w'isibo, iki ni iki wambaye? Cisha make. Wazi ko wagira ngo wambaye agapfukamunwa, wagira ngo ni kw'inzovu. Uri muri ufite n'imyumvire mibi. Nawe cyasi sigamo metero nyine, gushyiramo metero, sigamo metero. Mwatubabariye kuko mwatu Ahamagara Zeziko. Alo, ni ku kagari. Ni wa mukuru w'umudugudu, umwe bita Desaye. Zana rwose hari abantu bigize nabi. No, no, no.